neza abanyarwandakazi ndetse namwe baturanyi bacu bari mu gihugu cy'u Burundi n'abadiaspora mwese mubasha kumvukira ururimi rw'ikinyarwanda. Amahoro y'Imana abane namwe. Uyu munsi wa none nkaba nifuje ko tuganira, ariko muko mubibona mwese iyi ni channel nshyashya nagiye ngo mbanze ntangire mbibwira. Amazina yanjye akaba ari Divine Shema, nkaba merereye mu gihugu cy'Ubushinwa ku mpamvu zo kwiga. Uyu munsi wa none nkaba nejejwe no kugira ngo nze mbaganirize kuri iki cyorezo kimaze iminsi gihungabanyije ibihugu bigiye bitandukanye, ntanatinya no kuvuga ko ari ku isi yose. Ubwo rero nkaba ngira ngo aba ari byo tuganiraho, tukaba turi burebe bimwe mu bigaragaza umuntu wanduye iki cyorezo. Ese kugira ngo umenye ngo wanduye iki cyorezo biba bimeze gute, umubiri wawe wahindutse gute, ndetse tukanaganira uburyo umuntu yakirinda, ndetse tukanaganira uburyo wanduye yarinda abatarayandura, ndetse n'utarayandura uburyo yakirinda kugira ngo adarwara iki cyorezo gihungabanyije ibihugu byinshi cyane. Uyu munsi wa none rero akaba ari byo tugiye kuganira, ariko bitabujije ko intumbero yanjye akaba ari iyo kuzagira ngo nteze imbere abanyarwanda ndetse n'abarundi mu buryo bwo kubigisha cyangwa bwo kugira ngo bagire ubumenyi, babashe kuba bavuga ururimi rw'icyongereza, ndetse tugenda tunavugana ku bindi bintu bitandukanye. Muri make nkaba nzaba ntumbera cyane ku kwigisha ururimi rw'icyongereza. Wowe rero utangiye kureba ino video wakora kuri subscribe, ubundi ugakomeza kugira ngo ukurikirane ibyo ngiye kuba mbaganiriza, ndetse uzajya uhora unabona video zanjye za buri munsi, kandi kuko zizajya zigufasha, zizajya zifasha na bagenzi bawe abatabashije kuyibona cyangwa wowe utangira kuyireba. Wanakora share kugira ngo ubashe guhereza amakuru bagenzi banyu bari hirya no hino batabashije kwita bayibona mbere nk'uko wayibonye, kuko wowe uri umunyamahirwe ugiye kumenya uburyo warinda ubuzima bwawe, uburyo warinda ubw'abavandimwe bawe, abaturanyi ndetse n'inshuti, kugira ngo babashe kwirinda iki cyorezo gihungabanyije ibihugu byinshi cyane, ndetse harimo igihugu cy'u Rwanda. Tutirengagije ko iki cyorezo cyamaze kugera mu bihugu byinshi cyane byo muri Afurika, harimo u Rwanda, Kongo n'ibindi bihugu bigiye bitandukanye byinshi cyane, ndetse no muri Uganda mu gihugu cy'abaturanyi kikaba cyagezeyo. Bigaragara rero ko iki cyorezo ni icyorezo gihungabanyije imitima y'abantu benshi, kuko ni ibintu byinshi bigiye biri gupfapfana bitewe n'iki cyorezo. Rero nitumara kumenya uburyo twakirinda, uburyo twakirwanya, biradufasha kugira ngo tukirwanye kive mu nzira, tubashe kongera gusubira mu buzima bwacu bwa buri munsi. Ntangira mbabwira bimwe mu bimenyetso bigaragaza iki cyorezo, ndagira ngo mbanze nkura abantu mu rujijo. Hari abantu benshi bagiye banyandikira ngo mbese haje ibyorezo bibiri icyarimwe. Nagira ngo rero mbabwire ngo coronavirus niyo yitwa COVID-19. Impamvu yiswe COVID-19 ni ukubera ko iki cyorezo cyagaragaye mu gihugu cy'Ubushinwa mu mwaka wa 2019 mu mpera zawo. Ubwo rero bahita bacyita COVID-19 cyangwa COVID-19. Muri make rero nkaba numva ko musobanukiwe coronavirus niyo COVID-19. Nkomeza rero ndagira ngo mbabwire ibimenyetso bine bigaragaza umuntu wanduye iki cyorezo aricyo coronavirus. Umuntu rero wanduye iki cyorezo, ikintu cya mbere arakorora cyane, agakorora ndetse cyane ukumva iyo urimo urakorora ukababara mu muhogo. Icyo ni ikimenyetso cya kabiri. Urakorora, waba uri gukorora ukumva uri kubabara mu muhogo, aricyo navuga wenda ingoto, ukumva mu ngoto harimo harababara, ndetse muri ako kanya muri icyo gihe urimo urakorora, muri icyo gihe urimo urababara mu ngoto, ugatangira kumva uri gucika intege, uri gushaka kumva wenda wagumya wicariye cyangwa uryamye. Ubundi icyo gihe ibyo bimenyetso ari bitatu: wakoroye, ukorora ukayumva inkorora uri gukora si inkorora idasanzwe, ni inkorora uri kumva ubabara no mu ijosi, ndetse ukumva wacitse n'intege. Ni byiza ko wihutira kujya kwa muganga kugira ngo bagupime barebe umuriro ndetse naho ugeze. Ikimenyetso cya kane rero ni uko iyo bagupimye hari igihe basanga ubushyuhe bwawe buba bwageze hejuru, buba bwatangiye kujya hejuru ya 37. Murabizi ko ubushyuhe bw'umuntu busanzwe ari 37. Rero
iyo wabonye ibyo bimenyetso bitatu ni byiza ko wihutira kujya kwa muganga kugira ngo barebe ese ni iki cyorezo cyangwa ni inkorora isanzwe. Ubwo rero we muntu urimo urareba ino video numva cyangwa nuba wagize iki kibazo ugatangira gukorora ukumva uri kubabara mu muhogo ugacika intege, ni byiza uzihutire kwa muganga, cyangwa nugira umuntu wumva afite iki kibazo uzahita umubwira ati nyabuneka ihangano ujye kwa muganga ubundi barebe ikibazo ufite. Ubwo rero ibyo ngibyo bizagenda bibafasha, kuko iyo wihuse ukajya kwa muganga biragufasha kuba bagukurikirana ntube wapfa ahubwo ukaba wakira. Rero buri mwe wese ajya kurikirana ubuzima bwe bwa buri munsi, ndetse n'abo babana nubona mugenzi wawe hari ikibazo agize cyangwa ukabona atangiye gukorora ari gucika intege, uzamufashe umubwire ati nyaboneka ibi ngibi ni ibimenyetso bigaragaza ko waba wafashwe na cya cyorezo, ni byiza ko wihutira kujya kwa muganga. Rero nkaba nakomeza babwira uburyo bune bwo kwirinda bwafasha buri muntu wese kugira ngo abashe kubungabunga ubuzima bwiwe, abungabunga ubw'abana, abungabunga ubw'abaturanyi ndetse n'inshuti n'abavandimwe. Uburyo bwiza bwa mbere, byaba byiza ko washaka icyo twita mask mu rurimi rw'icyongereza, ariko tukaba twakita akantu gatwikira n'agafunga munwa ndetse n'amazuru, cyangwa ko twatwita agakingiriza amazuru ndetse n'umunwa, kugira ngo ubashe kuba utahumeka umwuka wenda urimo aka gakoko cyangwa we wafashwe utaba wabasha kwanduza abandi. Wakibaza ati se ni gute akangaka kaba kagufasha? Ariko mbere na mbere ndagira ngo mbereke uburyo bakambara. Uragafata ukakarambura, ubundi bikaba byiza ko ugira gutya kugira ngo unabashe kuba wahumeka neza, ubundi ukabura kambaye ukagenda. Rero ntabwo ari ugupfa kukambara, ushobora kukambara nabi ukaba wamanura gutya wenda ngo upfutse umunwa, ariko mu bigaragara uri guhumeka umwuka hanze. Ni byiza ko upfuka ugapfuka umunwa n'amazuru byose icyarimwe. Ntarakomeza kuvuga mu ibindi bifasha abantu kwirinda, ubundi buryo umuntu yakifashisha yirinda, ndagira ngo mbanze mvuge kuri aka kamaske. Nagiye mbona abantu muri Afurika ino ndwara icyo cyorezo kimera kuhagera, abantu bagiye bakora komedi nyinshi cyane, bagafata bible bakaba bashyize ku munwa baraziritse. Mu by'ukuri ibyo si ibintu byiza, kuko bible idufasha kumenya ndetse no gusobanukirwa ijambo ry'Imana, ntabwo igufasha kwikingira iki cyorezo, kuko iyo bible urimo uranayica deja, urimo urica bible rwose, wayipfumuye washyizemo urangiza ushira ku mazuru, ntabwo ari byiza. N'abandi nabonye bafata ibibabi bakagenda bapfira ku mazuru. N'urugero nk'iki kibabi ugifashe ugikuye ahangaha, umuntu akaba yaciye ahangaha wenda yakoroye agaciro, abiruza umuntu arakora agacira, akaba yaciriye hasi, akaba yamaze no gufatwa na kino cyorezo cya coronavirus. Uwo muntu rero niba yaciriye n'uducancwe niyo kaba ari agatonya kakaba katarukiye kuri iki kibabi, birashoboka ko we wagifashe. Sinibaze ko wafashe amazi ukacyoza ugafata umwanya wo kugitunganya, cyangwa ukaba wakoresheje sanitizer ugitunganya kugira ngo ugishyire ku munwa no ku mazuru. Ni byiza rero ko mwirinda gukoresha ibintu ibyo ari byo byose, kuko aho kugira ngo bibarinde ahubwo bishobora kubicira ubuzima. Nkaba rero narabonye iki gikorwa cy'umuntu wafashe ikibabi agashyira ku munwa ndetse no ku mazuru, nkavuga ni ibi bintu ntabwo ari byiza. Niyo mpamvu navuze nti mbere yuko ngira izindi video ntangaza cyangwa nshyira hanze, reka tubanze dushishikariza abanyarwanda bamenye uburyo bwo kwirinda iki cyorezo, kuko nk'uko mubizi cyatangiriye muri iki gihugu cy'Ubushinwa, twebwe kikaba kimaze amezi 4, ariko impamvu tukiri bazima, impamvu tugihumeka, nuko twabashije gukurikiza amategeko n'amabwiriza bagiye badusaba kugira ngo twirinde tunarinde abo duturanye. Ubwo rero ubu buryo bwa mbere bwo gukoresha mask, wowe utayibonye mask byaba byiza utavuye mu nzu, kuko ntago waba uri muririnda. Niba udafite mask
niba udafite masike ntugire ahantu ujya kuko ubuzima bwawe bwaba burimo burapfa, bwaba burimo burangirika. Ubundi buryo bwa kabiri bwo kwirinda, si byiza ko mugenda muri mu mbaga y'abantu benshi, oya si byiza pe, kuko iyi virusi irandura cyane. Nk'uko nabibabwiye ko ndi mu gihugu cy'Ubushinwa, impamvu yabashije kwica abantu benshi cyane, yabashije gufatwa n'abantu benshi. Iki gihugu ni igihugu kirimo abantu benshi cyane. Niba waba ari umuntu umwe urwaye iyi virusi, mukaba muri ahantu hamwe akaba yakorora, abo bantu bose bari aho ngaho birashoboka ko bakandura iki cyorezo. Ubwo rero ni byiza ko mwirinda kujya mu bantu benshi, mwirinda kugira agatsiko k'abantu benshi. Niba baba ari inshuti yawe ntuvuge ngo uyu nguyu, iyi ndwara ntabwo ari indwara umuntu apimisha ijisho, ahubwo ni indwara ipimwa iyo umuntu yagiye kwa muganga. Ni byiza rero ko mwirinda mukaguma mu rugo, mukirinda mukarinda n'abana ntibakomeze kujya hanze ngo bazerere bakine n'abandi. Gukina ni byiza, ariko ubu ngubu ubuzima nibwo bwa mbere turimo turashaka kubungabunga ubuzima bwa buri umwe wese. Uburyo bundi bwa gatatu, ni byiza niba wanasohotse ugiye guhaha, uvuye mu kazi, mbere yuko ugira ikindi kintu ukora, mbere yuko usuhuza abana, mbere yuko usuhuza busanze mu rugo, cyangwa mbere yuko ugira icyo ufata ngo ugiye, hari igihe uzi inzara yakwishe bya hatari ukahita ugira akantu ufata. Oya, ubu ngubu ubishyire mu mutwe, ubishyire mu bikorwa. Nujya ugera mu rugo jya ufata amazi n'isabune ukarabe intoki kugira ngo ubashe kubungabunga ubuzima bwawe. Ushobora kwibaza ati se kubera iki ngomba gukaraba intoki kandi iki cyorezo cyandurira mu guhumeka, ndetse yaba umuntu wenda yakoroye muri kumwe cyangwa yahumetse cyangwa muri kumwe ariho cyandurira, kubera iki ngomba gukaraba intoki? Impamvu rero ugomba gukaraba intoki ni iyi ngiyi. Ni ukuvuga ngo iki cyorezo umuntu ukirwaye iyo akoroye akaba wenda akoresheje ikiganza ubundi agakorora ahantu wenda afashe, urabizi niba umuntu akoroye amacanshwe agwa mu ntoki. Rero ahantu yafashe ntiwamenya ngo hari aho yafashe. Iyo aho hantu yahafashe nawe ukagenda ukahafata mbere y'uko amasaha 24 ashira, biba ufite ntabwo navuga ngo ni chance, uba ufite ibyago byinshi byo kwandura iyo virusi mu gihe uramutse wikoze mu maso cyangwa uramutse ugize ahandi hantu ukora herekeye ku mubiri wawe mu gice cyo mu maso, wabasha kwandura iyi ndwara uti gute? Ni ukuvuga ngo aka gakoko kamara hasi cyangwa kamara mu macanshwe amasaha 24. Aya masaha 24 atarashira ako gakoko kaba kakiri kazima. Ni nayo mpamvu tuvuga ngo ntimukajye hanze mutwitwikiriye. Ni nayo mpamvu nubwo wenda muvuga ngo mwumvishije amakuru ngo mu Bushinwa iki cyorezo cyaracogo, ntabwo kikiri cyinshi cyane, kiri kugenda kigabanyuka, ariko ntabwo bivuze ngo ni ukwidegembya tugakora. Oya, niyo mpamvu navuze ati reka njya ahantu hanjye nyine hatari abantu benshi cyane kugira ngo nkomeze mbungabunga ubuzima bwanjye, kuko sinari kubasha gukomeza kubahereza amakuru napfutse amazuru ngo ntabwo mwari bubashe kumva, napfutse amazuru n'umunwa, ntabwo byari kuba ari ibintu byiza cyane. Ubwo rero ndabinginze nimunajya hanze mujye mwibuka gupfuka amazuru n'umunwa, kuko umuntu waciriye hasi ayo macanshwe ako gakoko kagumamo amasaha 24 iyo umuntu yaciriye hasi arwaye iki cyorezo. Ubwo rero ni byiza ko mwakirinda kujya hanze. Wabigiye hanze ukaba wagira gute, wapfuka amazuru, wava hanze ugiye mu rugo bikaba byiza ukarabya intoki ndetse n'isabune, atari kwa kundi umuntu akagenda agakaraba n'amazi ubwo ararangije. Oya, fata isabune, ufate amazi ukarabe mu ntoki neza, ubundi ubashe kugira gute, ubashe kugira ibindi bintu ukora. Ubwo rero ndumva musobanukiwe ubu buryo bwose bwo kwirinda. Ubundi buryo nababwiye mwakoresha ni ukuzajya mumenya ngo ese abo turi kumwe bo bameze gute. Ushobora kwirinda ariko ukaba utabwiye abagenzi bawe uko bagomba kwirinda. Ibyo nabyo byaba ingaruka mu buzima bwawe ku buryo byatuma wandura iki cyorezo. Rero wowe uri kumva izi nama cyangwa uri gukurikirana ino video, nakubwira ngo ugire inama na bagenzi bawe kugira ngo babashe kwirinda, babashe kurinda n'abo baturanye, babashe kurinda abantu kugira ngo babashe kwirinda iki cyorezo
kugira ngo gicogore mu gihugu cy'u Burundi. Nago ndamenya ko neza niba cyaragezeyo, ariko mu Rwanda ubu ngubu abantu ni benshi bamaze kuyandura. Rero mwihangane nubwo ubuzima bukomeye, ariko ushobora kuvuga ngo ugiye hanze gushaka ubuzima, ahubwo bakakugarura wapfuye cyangwa warembye, n'ababana wari ugiye gushakira ibyo kurya bakakubura. Ni byiza rero ko muba mugumye mu nzu kugira ngo babashe kugira gute, babashe gushaka umuti w'iki kibazo. Abantu benshi rero nkomeza kuvuga, abantu benshi bagiye bavuga ngo ese banyandikira inshuti zanjye zo mu Rwanda, inshuti zanjye zo mu Burundi, ngo ese umuti wa coronavirus mwarawubonye mwebwe mu Bushinwa ibiki n'ibiki. Ariko nagiye ngo mbasobanurire, umuti ntabwo wabonetse, ahubwo imiti ibinini biri gukoreshwa ni ibinini byavumbuwe mu mwaka wa 2014, akaba aribwo byemejwe kuzajya bikoreshwa. Ibyo binini rero nibyo bifashishije, bagiye bagerageza imiti igiye itandukanye, ariko bakoresheje ibyo binini basanga ko iyo babikoresheje, iyo wihutiwe kujya kwa muganga, iyo babikoresheje mu byumweru 2 uba wakize. Rero ntago ari uko urukingo rwabonetse, ahubwo ni ibinini barimo barakoresha byahozeho, si ibyo bakoze, ahubwo ni ibyahozeho. Nago ari urukingo, kuko ari urukingo rwaba ruri ku isi hose kandi n'amakuru mwaba mwarayamenye. Ikindi nshaka kuvugaho ni ikintu abantu bagiye benshi cyane bavuga ngo hoyanga indwara ngo ntiyafata ngo abajene, ngo ntiyafata abana, ngo ni indwara ifata ngo abantu basaje. Oya, indwara ifata abantu bose, ari umukecuru iramufata, ari umwana, ari umuntu w'umujene iramufata. Iyo utirinze nk'uko bisabwa, nta kabuza iragufata. Muri make ni nk'uko wavuga ngo sida ifata ngo abakecuru. Sida ntabwo ifata abakecuru, n'uruhinja rurayivukana. Kandi ari naho mbonera kuvuga ngo nk'uko sida yandura, nubwo wenda bitandukanye uburyo yandura, idahitamo ngo umuntu w'umukecuru, umusaza. Oya, n'iki cyorezo nigihitamo ngo uyu ni umusaza niwe mfata, ngo uyu ni umukecuru, ngo uyu ni umujene simufata. Oya, akaba ariho nababwira abadamu babiri, umwe wo mu Bushinwa ndetse n'undi wo muri Amerika. Abo badamu bari batwite, ariko bakajya bagaragaza bya bimenyetso nagiye mbabwira, ari ugukorora, gucika intege, umuriro, kumva bafite amavunane, ariko bakavuga ati ni ukubera ko twegereje kujya kubyara, ni umunaniro, ni ukubera ko dutwite. Abo badamu rero bose uko ari babiri barabyaye, yaba uwo mu Bushinwa yaba n'uwo muri Amerika, barabyaye. Abana babo bapimye basanga bavukanye iki cyorezo. Urumva ko ababyeyi kuko bumvaga ari ukubera ko wenda batwite, ari kwakunda abadamu batwite bagenda bagaragaza ibimenyetso byo kurwaragurika, wenda gucika intege, ntibabyiteho, bakavuga ati ni ibingibi bisanzwe. Byatumye abana babo bavuka bafite iki cyorezo. Mukaba mwumva ko ari ikintu kibahamiriza ko iki cyorezo gifata buri muntu wese, ntago gitoranya. Ni icyorezo, navuga iki cyorezo kirakomeye, gifite ubukana bwinshi. Mwirinde, munarinda abana batoya mubarinde, kuko hano mu Bushinwa ibintu byose ni ukuvuga abantu baho ni beza cyane, bakurikiza amategeko. Niba bavuze ngo ntibasohoka, abana babarinda. Abana yaba ari abana babashyizeho mask, yaba ari abakecuru babashyizeho mask, yaba ari abajene babashyizeho mask. Ahantu bose, abantu bose, ingeri zose ziba zashyizeho mask. Mboneraho no gushimira igihugu cy'u Rwanda, igihugu cyacu, uburyo cyafashe iya mbere gishishikariza abantu kwirinda, ndetse na nyakubahwa Perezida Paul Kagame agafata iya mbere abigisha uburyo mugomba gukaraba intoki, kuko gukaraba intoki ni ikintu cyiza cyane. Uvuye hanze n'ubundi mu busanzwe ni byiza, uba ugize isuku, ukarinda ubuzima bwawe. Rero nkashimira igihugu cy'u Rwanda uburyo cyafashe iya mbere kigakura abana ku ishuri. Iki ni igikorwa cyiza cyane, kuko iyo bahuriye henshi ntabwo wamenya, umwe ashobora kuyirwara wenda avuye mu rugo ugasanga, cyangwa yari yasohotse hanze mu kigo ugasanga n'abandi bose barayanduye. Ubwo rero ndashimira cyane leta y'u Rwanda ko yafashe iya mbere mu kubungabunga umutekano wanyu. Namwe mufate iya mbere, mwirinda, mudasohoka, mbega mwirinda kugira ngo mufashanye. Naho nimudafashanya, iki cyorezo kirica abantu benshi. Gishobora kutakwica, kikica umwana wawe, kikica umuvandimwe wawe. Kubera iki? Kubera ko bagizemo iki, navuga ko ari ugupinga cyangwa ubutamenya. Ariko ubutamenya ubu ntibukiriho, kuko basobanuriye byinshi cyane. Nizera ko mugiye kuzabikurikiza kugira ngo ubuzima bwanyu
bubashe kuba buri buzima. Natwe ahangaha mu Bushinwa ntabwo twiga nubwo byagabanutse, ariko kuko kitarabonerwa urukingo, kandi hakaba hari n'abana bari baragiye bataha, yaba ari muri Afurika, mu bindi bihugu, mu Burusiya, yaba mu bihugu by'Ubuhinde, ndetse abo nabo baratashye. Tukaba turi gukoresha uburyo bwo kwiga aribwo twita online, bivuze ngo twigira ku matelefone, ku mamashine, ariko tutagize gute, tutagiye mu ishuri ngo duhure turi benshi. Akaba ari nabwo nababwira ngo hari ibigo naho mu Rwanda byatangiye kubikora, yaba ari Mount Kenya cyangwa Akira Institute, nabo bose bigira online. Ikaba ari igikorwa cyiza kuko n'abana barimo barakomeza kwiga, ariko nkaba nabwira namwe mwicaye mutari kwiga, nimuhungabane ngo ntago turi kwiga, ngo uyu mwaka udupfiriye ubusa. Oya, icyambere n'ubuzima, ntago wakiga udafite ubuzima. Rero mwirinde, murinde inshuti, murinde abavandimwe, murinde ababyeyi, mwe mwabashije kubona ubu butumwa. Nongera kubashishikariza no kubabwira ngo mukoreshe mubashe kugeza ku bantu bose ubutumwa. Ndetse ndi kugera ku musozo, ndagira ngo mbashimire we watangiranye nanjye ukabona sozanyije nanjye muri iki kiganiro. Ndagushimira cyane, mwibutse ngo niba utakoze subscribe, ukore subscribe, ndetse ukane no kuri cya gikumwe cya like, unage hasi utere comment cyangwa umpe igitekerezo cyawe, bimwe na bimwe mu byo mutabashije gusobanukirwa mubashe kubisobanukirwa, wenda mbe nakora iyindi video mbasobanurira ibindi bintu. Byaba byiza ko mwajya hepfo mugatera comment mukama amakuru. Murakoze, bye bye.